none rero reka tuve kuri ibyo ngibyo abantu barabyumvise ubwo udasobanukiwe neza azatubwira muri commentaire twongere tubashake muzaduha umwanya turabyize ibyo nabi bemereye rwose sobanure neza aho tugaruke ku ntama yacu aho abantu bakubonye bataguherutse benshi banakubona utumburanye hari kuri komisiyo y'igihugu y'amatora uzanye kandidatire ku mwanya wa perezida wa repubulika n'umukandida wigenga ariko abantu bati mbandaja ryari izina ryari rizwi ariko yaratunguranye ku kibuga utarigize ubanza gutangaza ko uziyamamaza n'abandi kuko twagiye tubona babarafinda babivuze kare ba eriya manirariba hari n'abandi bantu bagiye bazi ukabona ko ni abadiyambira ni abagira gute mwakaza ngo nabuze n'itike nsubizayo wowe byagenze gute se wari uriseriye nk'uko bivugwa wazi dusubiza aho ngaho cyangwa nawe uje nawe ababivuze rega njye ndabumva ariko bibagiwe ko 2017 nabwo naje waraje ariko gahunda zirahinduka zihinduka kubera ikibuga ko nasanze kimeze hari cyari cyahindutse cyari gicuramye kandi kinyerera bibi cyane kuri iyi nshuro se hari cyari cyahindutse ejo bundi nagomba kubiceceka ku kibuga kigicuramye ikibuga cyoba gicuramye aya reka ubwire tuvuge ko ubungubu nkubwiye nti ndi tayari ngewe noneho 2029 ntazagira uvuga ko ntabivuze ntabiteguye ukore uko bigenda dore ubunyerere hasi gucurama ufata ukagura aho ufata niyo strategi yawe wese ndakubwira ngo nabibeshye nambaye umupira wa PSD muri iyi myaka ejo bundi muri 2023 nibereye iwanjye mu murima n'ingofero ya PSD nari niguriye kera nyine muri PSD narayivamo bayivuyemo PSD PSD ntabwo nyibaye nta mashyaka njyamo nta masaka nta masoko nta masaka nta masoko nta madini mbwira abanyamakuru kuri komisiyo sibyo kadukomeze wiyambariye imyenda yawe ya PSD imipira niguriye nk'uko ubu nije ubundi naguze ishati ya FPR ntabwo iriho ibira yanditseho FPR ariko ni ishati nziza cyane naciyeho umunyabugugu mbona ni ishati ndagura ntibaza kumwe ngo ni FPR ariko ntabwo interisoni urayumva nifite umupira naguze nkiri muri perezida ya mipira ya perezida ni utangaza nk'uwambaye ariko ba nyiri ubwite mbonye banyambikisha amapingu ndakubwira ngo sibyo aho ntuye gashora kagame yawe dusabye tujye tubivuga biteye isoni urugomo bamukoreye urugomo ubujura nzakoresha amafoto se bane iwanjye bamenera ari ibirahure by'inzu kubera iyo mipira wa pesi warareze watanze ikirego indege yande kibuga kinyerera kiba kinyerera ariko simenye tero mayizanye hano inzego zirakora nta muntu uhohotera izi nzoga zose ntabwo hari izikora n'izidakora hari noneho izikora n'izidakora n'izikora nabi barimo kutubwira ibyabaye uba uri mu murima wa yambara umupira wa perezida n'umupira benze kumva no ku ngufu noneho wabaza se perezida mutsiki ko mbereka mvuga ngo murakorana muri forumu kubereka ibyo turi bibaza ngo bashaka kuduhumanyiriza abantu mu kwezi kwa gatatu bibiri na makumyabiri na gatatu noneho kabwira ngo aya bashaka rero ntibagende bajye babagaburira ariko niyo yaba wabonye ejo ngo ntawe ntaniye na filipo ngo na frank mabaye mpamvu yinumva rero nibura ntutanyibarira ko ndi umunyapolitike kandi ubundi wabyemeraga ariko uzanyibara ko mubyaye uranyibarira na filipo nk'uko nuko ni agatiyemo ukomeze rero uri kuri komisiyo uti noneho rero ndabiceceka kubera ko ikibuga ubwa mbere nako zikoze ari kubivuga kare ikibuga cyanyerera kunyerera yaba cyanyereraga wagira ko biramye cyacuramye ni amagambo n'abasanganya ariko ndayakunda cyane noneho bituma uyu muri 24 ufata indi sitarategi yo kubiceceka abantu bakazakubona gusoma amategeko kureba dere nibyo nabibonye abakobwa muranyitwaraho
abantu batazi gusoma no kwandika. Batazi gusoma no kwandika. Karinda rirahari. Eh. Y'amatora. Ngambwira ngo dukore ikintu mbere y'uko tubyihira. Itari cyakigera. Itari cyakigera. Rero, nicaye ku mategeko, nicara ku mabwiriza, ndangije ndaceceka. Urasesengura neza. Ndangije ndebe ibyo bashaka, ndangira kubishaka kare. Mbere rero uko tugera ku kindi, uzanye ibyo gusoma abantu bati, ubwo ntabwo wari wasoma. Ese perezida wa komisiyo y'igihugu y'amatora avuga ati twategetse abantu kujya mu turere 30 wajya muri dutatu ubwo ibintu wari wasomye ubwo hari ikintu cyabacitse nashimye komisiyo warayishimye yakoze bize ni abahanga cyane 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 oda gasinzi perezida no mana yanjye bamushyisemo kabisa icyo ni ibintu mu byo ngiye nshimira kagata ubundi yahisemo abayobozi ahitamo abantu gasinzi we yaranye impresiyoni yaranye impresiyoni Ego navuze yuko nagerageje gutega imitego komisiyo ngo ndebe warayitoze nawe ntabwo wamwicumi ariko dusobanura ko nari mubajije ko kujya mu turere dutatu basomye 30 kandi uvuga ngo amategeko wari wayasomye ni n'amabwiriza cyane ubona ko umutego wari wabateze uretse se wumva nimwe byibuka ntanga ibyangombwa hari ibetero utari wanditse ivugisha ukuri ibaruwa y'icyifuzo cyo kuba kandida perezida wandikiye ku perezida wa komisiyo ibindi bikurikiraho byarayerekezaga sinayitanze hari umutego naramubwiye ngo ntabwo ndayarangiza ubundi muri komisiyo zisanzwe z'abaswa cyangwa abanyabwenge baciriritse yari kumbwira tuzi gukora icyaguru kugenda ubanze yandike kuko bindi ntabwo yashobora kubimbaza iri idahari ariko yakebutse andeba ijisho mbona mwinditse ikigoryi ni ukuri hari rero n'utundi nk'utungutu ese kuki baba bashaka foto y'irangamuntu ataziye ntabwo yari yo yari nimero de muri orudire iri mu gatabo ntabwo amafoto ariyo akurikiraho ibaru aba ari kopi irangamuntu utuntu n'utuntu tw'imitego abantu ari ikintu batumvise kiriya cyo kujya mu turere 30 wowe ukajya muri dutatu ntabwo ariko byanditse mu mu itegeko no mu mabwiriza handitse ko ugomba gushaka amasinyatire 600 arimwo 12 bahagarariye buri karere baba babarizwa muri buri karere mu turere 30 si ngombwa kujyayo wowe niko bisa oya wiza si ngombwa kujyayo ndaza kukubwira nyine umutego noneho kubera ko gashora narabagaye cyane bugesera oya gashora barankomatanyije birukana abakozi birukanisha abakozi banjye biyahira bakeneye kubaho barasaba abakozi bakugushakira barasaba abakozi bagufasha oya abakozi bakora iwakora iwanjye abampingira abanyubakira bagira gutuma aho bati uwo muntu bazabafungana uwo muntu ntibizamaho namwe ntibizabasiga uwo muntu nyine bazahera urumva iryo terabwoba nari kuriregera nde niko nari kuriregera nde urakurikira nakurikiye cyane hanyuma ndavuga ntangaha mbwira abajyaga kumfinyishiriza muzasinyisha ahandi hose haba mu rwanda haba muri bugesera daboro sofu gashora ntajwi nta sinyatire yabo nkeneye igitugu cy'amafuti gihereye kuri camani mu murenge na gitifu n'abandi bakorana ibi ngubwo afite ibimenyetso mfite ubwoba ugomba kubikora si wa mwe muza urasobanuza abantu ntibabigize inkuru abanyabihuha bitakumba ngo nabasesenguze no isont tres loin de ce qui se passe dans ce pays ubu butegetsi bwatezwe imitego myinshi cyane n'abantu babwiyitirira hari aho navuze ngo hari abiyitirira FPR kurusha abandi njye ujumbeye ubu tugomba hanyuma ndavuga ngo ngenze gufatanya n'abandi gusigasira ubumwe ntabuhari turaza kubigeraho byagenze gute rero icyo gihe rero umutego ndababwira nti nawe wajya gusinyisha muri gashora
babimenye bumva ko ngiye kuzanya ikibazo ko bari baza amakimbirane amazina dufitanye nshatse nashyiraho n'amazina amazina dutangira niwe wabwiye ninjye wavuze ngo turabyihorere ariko nazagira igihe nyashyiraho kuko agomba kuba deba ibintu birimo gukosoreka noneho mbona urumva banyoherereje abajyanama b'ubuzima babiri kandi igihe abajyanama b'ubuzima bari mu myiteguro yo kuzahura babyumva noneho kandi umuyobozi cyamani ari uyobora abajyanama b'ubuzima abura undi umwana mbona banyereje abantu banyikundisha abo bose turagukunda abandi barabamujije noneho haje abajyanama b'ubuzima umugabo n'umugore bose turagukunda twebwe ntacyo bitubwiye reka tujye kugusinyishiriza ni iki ndabangira noneho arambwira ngo yayoboye ngo zanduba muri gasabo ni iwacu nkomoka ikabuga hariya urumva muri rusororo noneho ndamubwira ni oke ngaho uzagiye ariko yakoze umunsi umwe umunsi wa kabiri agaruka muri gasabo kubera ko handitse waba wanditseho ngo aho usinyisha akarere nanditse gasabo aza gusinyisha muri bugesera ndabifata mbishyira ushinzwe amatora ndabona imbere bya bindi mu tekinika ubu ngubu abangaba bose yansinyishije narababujije kubasinyisha atari urwo ruhushya aramwakiye ni ukuvuga ko harimo imitego kandi yarimo koko abantu bavuga ko bapfuye icyenda hari akantu ka apurikasiyo ushyiramo inimero y'irangamuntu n'iki bakakwereka ko uwo muntu ariwe cyangwa atakiriho nawe kuri lisa wari hari abantu bapfuye bamusinyiye abo ngabo ariko narabahanaguye lisite natanze bazabonamo ugiye kureba muri komisiyo wabonamo aho nahanaguye uranyumva noneho mbibwira umuyobozi wa komisiyo umwana w'imfura rwose ushyira mu gaciro uzi ubwenge mu muruta imyaka arambwira ati dadi genda ukomeze ibyo ukora kuko ubizi ubikosore batabimenye sawa ubu ndangije gukora gasabo kicukiro na bugesera niba rero nakubitanaga muri bugesera nawe musaza wambarije wazadusitorekagamo uzi ko nababwiye ngo yicara mufi n'ubu sinakivuga ariko reka nkivugisha narakubwiye ngo ndagusinyira ngo ariko nawe uzadutorekagamo reka nari kubivuga ubungubu nabyo mbyihoreye ariko ni byiza cyane noneho igisubizo namuhaye baramuhobeye bari babiri n'umugore n'umukecuru umwe ikintu bakoze umwe yarambajije mvuga ngo ngiye kujya mu turere arambwira ati ariko mba ugiye kwirukana imisozi wiruka inyuma y'inka za nyiramacumu nyiramacumu yari idahari ubu uriruka inyuma y'amasinyatire kuko nawe ku gisubizo duhari twabonye gishyitse ahari uriho urajya gukora iyi urabyumva none se mbigenze ngo ati biturekere kuko waratunyuze urabyumva rusizi rubavu ikansanga imayange bugesera nari twe karitsije ntari abantu bagatura kuri rusizi bakurira imodoka bayishyura bakaza bagasinyira imayange bagaturuka karongi oya nyagatare uturere twose urakuzuza mfite aho yari narahabihagaritse ko nabonye ari danjero burya ugomba utazi ubwenge ashimurwe narabibonye uretse gatoya wowe kugira ubasange iyo bagusangaga iwawe amafaranga urabyumva mini bisi imwe iyo wari 30 se ikazana uturere dutatu noneho umuntu arambwira ati ibi ngibi rero bashobora kugufungisha ariko nawe ukina wumva aho wenda n'ubwenge n'ingoma
no no kuko mwafoto atangaza hari umuduru uvuga ngo ngo ibyo wandise byose ni ukuri mwanabwe ati Yohani ibyo nzagwe kwenge komisiyo komisiyo ingaruka zabyo zazirenge nta kintu uvanamo n'ubundi amatora ntabwo uzayatsinda ndabivuga muri komisiyo ndahagarara icyaha rubavu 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 kuri fishe yanditseho ko nasinyishije ibugesera ariko nsinyisha abantu ba rubavu ba rusizi ba nyagatare kandi bose buzuye 12 12 barenze barenze yawumva icyo ngicyo niko cyagenze ngize ba bane ndabonereka ndebe ko bazabibona noneho bareba impapuro zo ndasinyishijeho hejuru usinyisha ni kanaka akarere asinyishamo Bugesera cyangwa Gasabo cyangwa Kicukiro utwo n'ubundi bavuze bagiye noneho yagiye ariko muri content harimo umuntu wa Rusizi harimo abanyamwe ibintu nakweretse se kopi zimwe rero ibyo ngibyo sinikururira inkuba ariko barabibonye barivugira bati ntibagire ikindi bandega yagiyeyo kubera ko hejuru handitse Bugesera ntabwo handitse Nyagatare nakwereka amapaje ni 30 personnes yanditseho Bugesera hejuru ariko nta muntu uvuga Bugesera n'umurimo ibyo ngibyo ntabwo tuburana barabashinzwe bazi gukora bazi inama barashishoza nuko ngira ngo ababyibajijeho bumvise ko byagenze igisubizo ni icyo ngicyo urumva rero hari ikindi rero hari ikindi nabwo kitasobanutse hariya icyo cyo kirasobanutse kiti umuposte ntabwo iri vaka